Nimuhagarike imitima yanyu, mwizere Imana nanjye munyizere. Iyi si si iwacu wasiwe cumbi ncumbitsemo ingora nzagusiga, ingorane zawe nzazirenga nsanga ingororano, icukiro ry'imico icucitse ico n'icanda, ibibi n'icuraburindi by'ibyaha nzabisiga, nsanga icuriro ry'icumbiro ridashira. Nzasosoroka mu isaro ry'umubiri nambaye umbabaza, isaho yuzuye ibisarurwa mbisigire Satani, isari y'ibisare bisarika abasangwa bino mbihunge, isobe risobana ndisoze, isaniro ry'isangano risage, nsabane na Yesu. Nzabona icyezezi cy'icyerekezo cy'iwacu, nsiga icyicaro kizana icyunzwe gitera icyokere, icyogo cy'icyorezo ngisigane n'icyago cyacyo, ngane mu cyanya gitoshye. Nzagenda ab'isi batandeba, nsiga isi nasanze nsange Yesu, nsiga ibisi bisigwa bisanzwe, ibise bisezerwe ngiyo baseka, nsiga ibikomere bikoma abagenda, nsiga ibitare bitambitse mu nzira, nsiga ibitangaza byanduza abatamba. Siga ubuzima buteye nk'urutete utereka rugatembagara, itetero ritera umudendezo undememo ituze, nsiga ituzo ry'isi ryantuze kenshi nsange Yesu. Nsiga ivumbi ngende nta muvundo, nsiga imivumo n'imivurungano, nsiga imisozi n'imvune, nsiga impaka n'impanuka, ngira impumu nganzwe n'impumuro y'impumeko y'iwacu. Nsiga umwaga n'umwaku, nsiga amahano n'amahane, nsiga amahari n'amatiku, nsiga amarere n'amarenga ndenga isi. Nsiga akaga n'akandare, nsiga akandi kababaza benshi. Nzasiga isi y'amazinda ngabirwa amazimano, mpunga ikuzimu no kuzinukwa, mpunga abazimu n'abazima bazira nabo mu isi, mpunga uruhira n'uruhumbu, mpunga urupfu n'urugomo rugomera abagenzi, mpunga urubobi runyereza abagenda, mpunga urudaca rw'abaca intege abandi, mpunga urubwa ntsinda urugamba rw'isi n'umubiri na Satani, urwandiko rw'inzira ndubonye. Nzagenda abasebanya basenga basamaye, ngenda abarira n'abarwara mbahunze, ngenda ingoyi n'ingobe by'isi mbitaye, ingobyi y'ingoboka y'ijuru impetse, ngende indara indarira kumbabaza nyireba, amajoro n'amajune bisigarane n'isi, nsanga amahoro aganje nganzwe na Yesu. Nzasiga ibice bicumuza by'umwanzi, ndenga ibicumuro ninjire mu bicu nsange Yesu, sinzatinya ubwire bw'igicuku gicura umuborogo, umunezero uzandenga, ubwira bw'iwacu buzanganza, ab'iwacu mbareba nuzure umunezero. Jugujugu y'ibijijura nzabisiga, naho ijuri ryajujura, jugujugu y'ibijwangajwanga si bizankanga, kuko sakindi nzaba mutaye. Isesabicu naho ryasakirana, serwakira igasuma sinzatinya, iseme n'isesemukwa by'isi nzabisiga, nzata ibyaha nsiga ibibi nsanga ibyiza, kikijabiro kwa jambo banyakire. Sinzakazuka akarunga agaruka ukundi, nzahita mbona Yesu ntakarwe mubonye. Umwami usanga ntagusende, usenga ntagusebye, usaba ntusarare, usabana n'abamusanze, uhungiraho ntaguhunge, se w'ubwiru bw'ibwiza budashira, nyir'ubwenge butarondoreka, umwami wacu. Nzaba ncitse amacakubiri umucunguzi wancunguje incungu n'imbabazi mubonye, ingabo iganje angabiye ingabire z'abera, abo numvaga nk'inzozi mbareba, ngira ituze nk'umutako utamirijwe uburanga, uborame n'ubwiza bifite ubugingo mbihawe, nseruke nseka nsesurukire kwisanga, nsugirire ku isonga mbe igisonga kiganje, ikirere cy'agasusuruko kadasiba kazira umususu k'iwacu, nsusurukijwe na Yesu, nzaseruka nsesengura aho gusemeka, gusenga kutajimo gusangwa gusekwa kuze, ntabwo amazimano ku meza y'ibwami, mu bwami bwo mu ijuru n'Uwiteka iteka ryose, mbe mu ijuru akaramata aho naharaniye kenshi. Mwami nkumbuye ururembo rwera Siyoni gakondo y'abera, ndikunda abayatwane usiguriye gusiga iby'isi bishimwa bishaba ibishunga bishyira ibishingwe ngo asingire iby'ijuru. Nimuhagarike imitima yanyu, mwizere Imana nanjye munyizere.